abandi mu bakinnyi babashije kujya muri mu gikombe cya Afurika muri Tunisia mu 2004. Burya akenshi biragorana kugereranya ibihe, cyane cyane ko usanga nyine ibihe biratandukana bitewe na n'ibintu byinshi, bitewe na circonstance, ngira ngo mbo abakinnyi b'icyo gihe nabo ubu ngubu kamembo baratandukanye. Bo gusa umupira navuga ko ukiri wa wundi. Icyo navuga ni uko urebye kujya mu gikombe cya Afurika mbo ni ibintu byahereye kamembo. Ni parkuru navuga ko ari ndende, gusa wenda umuntu yagerageza gusa naho ayirezima mo gakeya. Ngira ngo urabizi uhereye muri 1999 nimba ntibeshye, ndumva aribwo twatangiye ikintu gisa naho ikipe y'igihugu yagarara neza. Ngira ngo urabyibuka ko twakiniye hari Segafa, twakinye mu Rwanda. Icyo gihe u Rwanda rwari represente n'amakipe abiri, twari dufite ikipe ya Rwanda A na Rwanda B. Icyo gihe byanarangiye Sekafa tuyitwaye, itwarwa na Rwanda B. Ngira ngo uhereye icyo gihe wareba ugasanga ko gutwara deje igikombe cya Sekafa na Rwanda B byabaye nk'ibitangira kumotiva abantu cyane, mbese bituma umupira usa naho abantu bakangutse, habamo akantu gasa no gutangira navuga ya gutegura cyangwa no kubona ko ibintu byose cyangwa byinshi bishoboka. Uhereye aho ngaho rero ukagenda ureba parkour kugeza muri 2004 tujya muri Tunisia, wabona ko njye niho mpera mbona ko ibintu bisa naho mbo, nubwo wenda utavuga ko wenda abantu babiteguye mu buryo busa na projet, ariko ako kantu kabaye nk'agakangura abantu bose babona ko ibintu bishoboka. Epfi tugenda nyine du progressa buhoro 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 kugeza igihe twabashirije no kujya mu gikombe cya Afurika. Ntekereza ko ntago twigeze nta bitangaza twakoze kugira ngo wenda tubashe kujya muri Kane. Donc nko kuvuga ko twerminye Ghana, Uganda n'izindi. Bo icyo nakubwira cyo nuko ya nkuko natangiye mbikubwira, njyewe ngerageza kureba parcours yacu kuva donc kugera icyo gihe. Nkuko natangiye mbikubwira, urebye habayemo donc uramutse usubiye inyuma ukareba Sekafa yo muri 1999 Rwanda B twari igikombe, wagenda ureba ukuntu habayemo akantu gasa no gukanguka no guprogressa kugeza tugeze muri CAN 2004. Ikindi nakubwiye ni uko icyo gihe hari ikintu cya maturite mu bakinnyi. Ndabyibuka umutoza wese wakoraga selection ya equipe nationale byaramugoraga cyane, kuko hari abakinnyi bakomeye. Urebye za ugiye muri Rayon Sport, ukajya muri Kiyovu, ukajya muri APR, hari abakinnyi bakomeye. Ngira ngo ntago wenda nasubiramo amazina, abantu barabazi, ariko icyo nakubwira cyo ni uko
iyo twajyaga nko muri local buri donc buri mukinyi nta mukinyi wabagazi ko ashobora kwinjira muri liste ijya mu kibuga nta ibyo nkubwira ni ibintu twicaraga mu byumba tukadiskita kuko buri wese yahoraga buri wese yabazaga undi buri wese abaza undi buri wese abaza undi ati suku bibona urabona muri 11 ari nde uzajyamo urabona 18 ari nde uzaba ari muri 18 donc byari ibintu bigoye nkuko nabivugaga nyine mbo twabaga kamem dufite hari abakinyi ngira ngo uribuka ko mbo hari periode twaje kugira kamem na support y'abakinyi bamwe bavuye muri Belgique impamvu nshaka kugaruka kuri abo bakinyi bavuye muri Belgique ufet ndagira ngo nkwereke ukuntu championnat yacu yari ikomeye kuko ngira ngo ndabyibuka hari nk'umukinyi mbo hagiye haza abakinyi nka Mukoko Benoit hari Dumbuya ndumva mbibuka namwibuka ndumva hari n'abandi bakinyi bashobora kuba baraje mbo ntibuka amazina ariko nzi ko hari abagiye baza ndabyibuka twigeze kugira umwiherero mu Ruhengeri mu Kinigi nimba nibuka neza hari umusore wari wavuye muri Belgique ugenda byibuka twanakorize imyitozo dukora imyitozo ariko bigaragara ko yari hasi yacu cyane donc bikwereka ko nyine championnat donc abakinyi bari muri championnat bari ku rwego rwo hejuru ku buryo n'abavaga hanze barazaga tugakompetitinga ku buryo hari abavaga hanze bavuye muri championnat zo hanze bagasanga turi hejuru kubarusha donc bikwereka ko nyine icyo gihe ibyo nibikwereka ko nyine icyo gihe mbese abakinyi bari bari ku rwego rwiza bari no kubazi nicyo mbese bafite na ka kantu ko gushaka gutsinda ko gushaka kugera kure donc ikintu cya maturite nkigarukaho cyane muri periode yacu nabonaga hari ikintu cya maturite iyo ufashe nka defense ya Kalisa Claude ugafata Leandre ugafata Katauti ugafata ba Sekosefu ba Bulanga ba icyo gihe ndumva bari ba nabo babaga bahari bo ukajya mu bakinyi nk'aba Ntare Freddy ukajya muri ba Desire Mbonabucya ugafata Jimmy Gatete ugafata Karekezi Olivier ugafata Babitana ugafata twari dufite kamem ekipe hari ikintu cya abakinyi bari bahari kuko impamvu ndimo nkora iyo comparaison nuko ngira ngo bamukoko baza iyo periode twagerageje kamem gukompetitinga kuko ntago cyari ikintu cyo kuvuga ngo wenda ngo kuko umukinnyi yavuye hanze turamwanze cyangwa iki ahubwo byari kurwanira umwanya kandi imyanya twarayirwaniraga tukayitsinda donc tukayitsindira ugasanga abakinnyi wenda bavuye hanze turabicaje donc ouais pour te dire que nyine championnat yari ikomeye abakinnyi bari barakoraga bakamenya icyo bashaka bakabasha kujya kuri nivo tubasha nyine guhangana n'amakipe yakomeye ngira ngo urabyibuka periode ya APR y'Elimina Zamalek urumva icyo kintu ndumva ari ikintu nacyo hari gishobora kitazibagirana mu mateka y'u Rwanda ni ukuvuga ngo rero ntago nibanze nyine kuri periode yacu y'icyo gihe nakubwira ko hari ikintu cy'ishyaka hari ikintu cya donc cya
cyo cyo gukora cyo gukora cyane no ku no gushaka ku gutsinda gutsinda cyo kintu cyarigenda ya muri make nyuma yo gu ya yo gusoza umupira donc nyuma ya carrière yange mu mupira ndaho meze neza nta kibazo urebye ubuzima buragenda neza bo umupira ndawukurikira ndawukurikira bona aho ndi nkubamo no kuvuga ngo ndetse no mu Rwanda ndawukurikira n'ubundi hano mu biruhuko Eric cyo nakubwira umupira fete umupira wawubayemo umupira ni umupira ni kinarubamo ntikikuvemo niyo niyo utabishaka cyangwa sinzi ukuntu nabivuga umupira ni ikintu sinzi wagira ngo ni ikintu udashobora kuvamo ni ikintu udashobora kuvamo ni ikintu ubamo kigahora kikurimo ku buryo mbese kugira ngo umupira warawubayemo uzawuvemo burundu burundu biragoye bo ku kwinjira muri kariyeri y'ubutoza cyangwa gukora ikindi kintu byose nakubwira ko ntabitekereza wi ndabitekereza bo surtout que hari utuntu wenda twari tunzitiye dutoya twagiye tuvaho ku buryo ntekereza ko wa mupira ndabitekereza ko hari icyo nakagombye gutangaho nk'umusanzu wanjye byo ndabitekereza numva Imana ishoboje bikanshobokera hari umusanzu wanjye nakagombye gutanga ubwo byose tubiharira Imana urumva ariko icyo kintu cyo ndagitekereza kandi ntekereza ko hari icyo nakagombye ku gutanga kugira ngo Imana wenda umuntu aba yifitemo ibashe kugira akamaro ya donc ibashe kuba hari abandi yagirira akamaro icyo kintu ndagitekereza Imana nibinshoboza ubwo nzabasha kubigeraho nagerageje kureba ntago ndareba imipira myinshi ariko nagerageje kureba imipira nk'ibira hari ndumva nararebye umupira wa Rayon Sport na APR puis ngeze ku Gisenyi nabwo narebye hari match narebye ya Etincelle na Musanze bo ubundi nyine no mu ya no mu buzima busanzwe nagiye mpura n'abakinnyi benshi twakinanye tukaganira ndumva mu ya muri rusange ibintu biragenda neza na kibazo aba sportif turahura tukaganira kandi mbona aho ndi ngira ngo urabizi ko itumanaho rya donc ryoroheje ibintu tugerageza kuganira ya muri rusange urebye ibintu bimeze neza.